Ngo amukuriye aha ngaha hose hose amujyana yuko ninde wari uhari se mami wabaye iki se wakomeretse cyane akaguru kabaye iki se ntago habona ka turebe turebe none se bigenze bite umva tubwize ukuri ukuntu bigenze mami agukurura mu mapine se bigenze mwapfaga iki se mwari mu muziranye ariko Mukecuru ari kwanga kwa kuvuza bimeze bite none si cyiza yakuvuje umva akuvuje se hari ikibazo arashaka amafaranga mwegereye akavuguru n'umugongo wacitse uje mu modoka mu mbere impanuka ni nyinshi byadanje abaturage hari umugore ngiye kuvugisha na Bunyabizi wa mama w'inzoba reza bumva hano ngo bigenze bite haryo mukecuru bigenze bite mukecuru yarari kugenda n'amaguru aha umva mama tubonye uriya mu damu w'umukecuru wavuga ko imodoka ngo imukuye muri kaburimbo imutwara mu ipine nkawe nk'umuntu ukorera aha ngaha wabibonye gute tubwize ukuri hari ako bagenzi noneho undi aturukara hepfo ari kumukurura abura ukuntu imodoka hepfo hari nawe yagahagaze bamuzanye mu ipine amukurura mu ipine ye baba we umva atari ibintu by'akababaro ni wowe ari kuhagaritse umushoferi ati reka reka wishe umuntu wigira we reka tugushimire cyane wakoze ubutabazi kandi ujye urukora ubutabazi polisi iraje mu kanya arahita kubikemura ni ikibazo hano kagugu akunda kubera impanuka wagira ngo bahahambye umuzimu urwagasi muraje mu kanya mubi busange muri TV singa n'ahantu hose hatandukanye kabisa.